Bye, ikaze rero bakunzi ba Bwiza TV channel yanyu, channel yacu. Nizere ko rero mumeze neza cyane. Hanyuma reka turebere hamwe rero igitekerezo cy'umusesenguzi muri politiki ndetse akaba n'umwarimu muri kaminuza Samuel Munyakayanza. Hanyuma rero iki gitekerezo gifite umutwe ugira uti baragura intwaro nini n'intoya, amahoro ku giti cy'umuntu. Kora subscribe mu kanya gato dukomeze, niba utari wayikora. Hanyuma ndagushimiye wamaze kuyikora. Baragura intwaro nini n'intoya, amahoro ku giti cy'umuntu. Singiye kuririmba kuko ntari umuhanzi, abasomyi mutanyibeshyaho. Ndi impirimbanyi y'amahoro, nkunda amahoro kandi nshimishwa no kumva abandi bafite amahoro, haba mu mitima yabo, mu ngo zabo, mu mirimo yabo, mu gihugu cyabo. Nategereje kongera gufata ibaba ryanjye, imbunda ryanjye, kugira ngo nongere ndurwana ariko mu mahoro, ntagize uwo mputaza ngamije gusakaza amahoro. Umwaka mwiza kuri bose, muzawugiremo amahoro asesuye. Abarundi iyo baramukanya bagira bati amahoro amahoro, undi akikiriza ati amahoro amahoro. Muri kiliziya ntagatifu nabo umusaseridoti cyangwa umwepisikopi hagati mu gitambo cya misa akagira ati amahoro ya Kirisitu abane namwe. Abakirisitu bose bagahobera n'abahana ayo mahoro. Umusilamu nawe ati assalamu alaikum, bishaka kuvuga ugira amahoro y'Imana. Umusigiti cyangwa ahandi bahuriye bagasubiramo iyo ndamukanyo. Inararibonye mu itangazamakuru Amabilisi Sibomana asoza amakuru agira ati mwirirwa na mahoro n'amahirwe. Yesu nawe ati basigiye amahoro atari amahoro atangwa n'ab'iyisi. Izindi mvugo nyinshi abantu bakunze gukoresha ziganisha amahoro ku muntu ku giti cye, mu mutima we, muri bagenzi be, aho atuye no ku gihugu cye. Uwavuga ku mahoro bwakwira bugacya, nta muntu, nta muryango, nta gihugu kidakenera amahoro. Kubera iki amahoro? Ubundi amahoro ni ijambo rigari kandi ryumvikana mu busobanuro bwaryo, kuko ntawe utayakenera uko yaba ameze kose, urwego yaba ariho urwo ari rwo rwose, hejuru cyangwa hasi cyangwa uciriritse. Iyo uwayobuze umera nk'uwataye umutwe ku buryo abantu babikubonamo rimwe na rimwe, ugafashwa rero mu kugirwa inama, byakomera ukajyanwa kwa muganga. Ijoro ribara uwariraye. Umusomyi w'iyi nkuru cyangwa umuntu wese umubajije niba yarigeze kubura amahoro yakubwira ati yego. Gusa umuntu yakwibaza ati ese umuti w'umuntu nk'uwo wabuze amahoro waba ubuhe? Igisubizo turaza kukigerageza kugira ngo dusoze. Icyiza ni uko twese abaturage b'igihugu cyacu, akarere n'isi dutuyemo, dukeneye kugira amahoro. Nta gushidikanya ko ari ikintu cyiza, ariko ntabicishije amatsiko. Ubundi twagombye kwibaza icyo ijambo amahoro risobanura. Amahoro ni ijambo risobanura neza mu buryo bubiri. Amahoro ni ijambo risobanuka neza mu buryo bubiri bukurikira ngendereje uko abashakashatsi risobanura. Ariko ntabicishije amatsiko, ubundi twagombye kwibaza iki ijambo amahoro risobanura. Amahoro ni ijambo risobanuka neza mu buryo bubiri bukurikira ngendereje uko abashakashatsi barisobanuye. Amahoro y'uburyo bwiza positive peace, n'amahoro y'uburyo bubi negative peace. Positive peace ni amahoro akunze kuvugwa mu gihe nta ntambara iriho, ariko ayo mahoro agatanga ubutabera kuri bose, bishaka kuvuga ko nubwo haba hatari intambara
abaturage bagomba guhabwa uburenganzira bwabo, ubutarebe, ubutabera bwuzuye, ubwisanzure kuri byose, ariko ntawe uhutaje mugenzi we. Negative peace ni igihe nacyo hatari imvururu, intambara mbese mu baturage no mu gihugu harangwa ituze. Aya mahoro niyo benshi bakunze kwita amahoro koko. Urugero, hano umuntu yavuga ko u Rwanda rufite amahoro kuko rufite umutekano kandi rukaba rutari mu ntambara. Umuntu yavuga ko kuva mu mwaka w'1994 u Rwanda rufite amahoro n'umutekano kuko intambara yahagaze. Ibi ni ukuri. Gusa ubu buryo bw'amahoro buragaragaza ko aba atari amahoro asesuye, kuko ruhora rwiteguye intambara, ukagira amahoro ariko ugahora witeguye intambara kuko umwanzi aba ashaka kukubuza ayo mahoro. Nibwo usanga kubera icyo nakwita ubwoba buhoraho, umuntu cyangwa igihugu bihora bikanuye ngo bitabuzwa amahoro, ituze, ukagura intwaro ntoya n'inini kugeza kuri za rutura kugira ngo uhashye umwanzi imbere no hanze y'igihugu. Kuko iyo ushaka amahoro utegura intambara. Amahoro, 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 amahoro ni ukwiyumvamo ko wifuza kubaho mu ituze, ukarya utwawe ntawe uguhagaze hejuru. Niba nta muntu n'umwe udakenera amahoro, kuki habaho muri sosiyete abifuza kuyabuza abandi, bakabajujubya, bakabarenganya, bakabirukanisha ku kazi bitewe n'imyanya barimo, bakabikora bazi neza ko ari bibi, bakabikora bazi neza ko ari bibi, bakibagiza ko isi ari gatebe gatoki. Ukambura ikiremwamuntu uburenganzira bwe, ubuzima bwe, ikamutera intimba ihoraho, umubuza amahoro kandi nawe ari byo bigutegereje. Iyaba abantu bibukaga ibi, bagombye kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ariko ubundi byaba bimaze iki kwiba umushonji ibyo kurya ubifite, mu gihe nawe uzi kubeshwaho no kurya? Iwacu tugira umugisha kubera politike y'ubwuzuzanye yazamuye abagore n'inzego zabo ku kigero kirenga 50%. Umubare ni mwiza kandi isi hose ishima u Rwanda. Imibare yabo siyo ndeba cyane, ariko ni umusanzu wabo mu gusigasira amahoro mu baturage, igihugu ndetse n'akarere dutuyemo. Kuki mvuze ku bagore? Ubushakashatsi ku mahoro bwerekanye ko abagore ari umusemburo wo kwimakaza amahoro. Umugore muri kamere ye nk'umubyeyi ni umunyampuhwe, kubera ukuntu asama, akabyara, akonsa, akarera, bibatera gukunda abantu, ibiremwa muntu muri rusange. Umugore ntiyihanganira kubona umuntu amena amaraso ye ya mugenzi we. Umugore yakagombye kubabazwa no kurizwa n'uwabujijwe amahoro, bityo bikamutera kumurengera no kumutabariza aho biri ngombwa. Ibihugu biyoborwa n'abagore akenshi byakunze kurangwa n'amahoro n'ituze. Si abo bagore gusa, ariko bafatanyije na basaza babo bakwiriye kurwanya bivuye inyuma icyabuza abaturage amahoro aho cyaturuka hose. Amahoro aharaniwe na bose bagira amahoro. Ubutabera, ubwisanzure, iyubahirizwa ry'uburenganzira bwa muntu no gutegura uko ayo mahoro yasigasirwa, yarindwa no kuyabumbatira. Nubwo mbivuze gutyo, ntibyakunda ko muri sosiyete haburamo abahungabanya amahoro, ariko haharaniwe iryo hame yo kutemera bene abo bantu kubuza abandi amahoro, cyaba ari igikorwa cy'ingenzi. Ibi byagombye kwigishwa cyane abaturage, abanyeshuri, abanyamakuru n'abayobozi, abantu bagize imyumvire myiza
amahoro yasakara hose, kuko nirinze kuvuga ko cyamera nka paradizo. Nigeze kubivuga ko ihame rya UNESCO ku mahoro rigira riti amakimbirane aturuka mu mitima y'abantu, mu mitima yabo ni naho havukira ingamba zizana amahoro mu bantu. Nta muti, nta muganga uzaboneka wavura imitima ibuza abandi amahoro usibye guhozaho higishwa abantu igihe cyose. Nirinze kubaririmbira nubwo mbizi, ariko reka nsoze mbifuriza amahoro y'Imana wowe wasomye iyi nkuru n'abandi abaturage muri rusange, abashinzwe civic education mu Rwanda. Mugire amahoro mwese. Ngaye nguko rero igitekerezo cy'umusesenguzi muri politike, akaba n'umwarimu rero muri kaminuza, Samuel Munyakayanza. Ni igitekerezo cyiza kandi kirimo inama kirimo kabisa ubwenge bwinshi. Reka rero mbashimire, nizere ko mukomeza kubwa neza cyane, mukora subscribe kuri channel Bwiza TV kugira ngo rero mujye mukomeza kubona inkuru zacu mu wa mbere kandi bitabagoye. Mukomeze rero kugubana neza cyane. Bye bye.